N'uwarongoye. Dore wa musaza niwe wabwiye umuhungu we ngo atandukane n'umugore wa mbere. Yes, tuguhaye ikaze hano ku Neza G cyangwa se Gym y'ubwonko. Dutyaza iminwa yacu buri munsi ngo tukubwire iby'amatwi yawe atarumva na rimwe. Ni tweet ejo yagaragaye kuri Instagram ya Vestina, ndetse nyuma y'iminota mikeya ikaba irasibwe. Hari byinshi byagiye bivugwa, hari byinshi byavuzwe, ndetse na Scovia hari icyo yabivuzeho. Byose tugiye kubikuramburira hano ku Neza G. Njye mugiye kubana ni Mr Nkusi hano ku Neza G. Ikaze. N'uwarongoye. Dore wa musaza niwe wabwiye umuhungu we ngo atandukane n'umugore wa mbere, atandukane n'uwa kabiri, atandukane n'uwa gatatu. Ugeze ku wa kane nawe yumva batangiye gushwana, isaramu gatari kumwe none tuvuganisha. Upfa iki n'abagore? Uzarongora ugeze? Ati uwa mbere mwapfuye iki? Ati buriya agira umwanda. Isatu uwa kabiri ati ndavuga akavuga. Uwa gatatu amafaranga namuhe ntayakoresha icyo twumvikanye. Ati uyu wa kane atari kuwe nzamwica, atarakabije we. Yisati rero ati uwa kane se we bigenda bite? Ati ibyo byose arabikora, atari ko amagambo ye ndayahaze. Isaramuga ati ibyo byose umbwiye kuri abo bagore bane bihuriye muri nyoko. Abifite ari umwe wenyine. Umugore wanjye ari we nyoko arabifite. Numvise abantu batazi ko nyoko ari ikinyarwanda. Aha ni ikinyarwanda se igitutsi. Uvuge ngo mama wawe. Mama wawe ni interuro ntabwo ari ijambo. Ati byose bibumbiye muri nyoko. Atari ko se ntidusazanye. Ugeze ubona turwana. Undi atubugihangane utati none ko ati none se ntabwo ajya kubona ko nyoko agira umwanda. Ati ntabwo nabyitagaho nari nkiri muto. Ati aho nasangaga umwanda wasumbye narahakoraga. Yego. Namenya ko amafaranga muha atari buyakoresha icyo nyikoresha nkamuhaye bwite ibyo nkeneye gukora nkabyikorera. Iyo avuze ndaceceka. Iyo agize akengirane. Tweet ikaba yaragaragaye ahagana saa 4 z'i Kigali, ndetse akaba hari saa 12 za mu gitondo Canada. Ndetse nk'uko twagumye kubavuga ko iyi nkuru turi bakurikiranire, tukaba twaje kuyiva imuzi n'imuzingo, ndetse na nyirayo akaba yaje kuza akayihakana cyangwa se akayinyomoza. Njye mwari kumwe yari Mr Nkusi nk'ibisanzwe. Ciao ciao, duhure mu nkuru zacu ziri imbere.